Twaje muri Tour du Rwanda agace ka kabiri. Ariko nuko ari agace ka kabiri umuntu ashatse avuga ko ariko Tour du Rwanda itangiye bya nyabyo. Na agace kajya gutangira hano imuhanga kare buze gusoreza ikibeho. Ikibeho na hano hazwi mu mateka y'u Rwanda hajya aba ibintu bitandukanye cyane cyane bijyanye n'amabonekerwa ariko na agace turi buze no kugusobanurira cyane byimbitse ku mugoroba tukubwira amateka ya kibeho kuko na hano cyane cyane abemera Imana bakunda kuvuga byinshi byinshi utazi kuri kano gace ka kibeho uraza kumenya ku mugoroba hano kuri IG Sports tukubwira ibya kibeho neza reka tugaruke kuri Tour du Rwanda. Tour du Rwanda ku munsi w'ejo ngira ngo abantu barabimenye ko yaje kurangizamo agace kayo ka mbere kari kagizwe n'umutwe 18 na metero 300 ntabwo kare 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 ariko ahanini amakipe yasiganwaga n'ibihe ariyo mpamvu abantu benshi basa nkaho batumvise uburyohe bwa nyabwo bwa Tour du Rwanda mbona ariyo mpamvu bavuga ko uyu munsi ari bwo iribuze kubitangira bya nyabyo ku munsi w'ejo rero ikipe nkuko twari twanabivuze mbere ko amakipe ari buze kugenda asiganwa hanyuma bakarebwa ibihe by'abakinnyi batatu ba mbere ni nako byagenze ku munsi w'ejo binarangira umusore Jonathan ariwe wambitswe umwenda w'umuhondo hanyuma ikipe hanyuma umukinnyi William Junior azakuba umukinnyi watsinze etape abantu babyibaje bati ni gute umuntu wambaye mayo jaune atariwe umukinnyi watsinze etape urebye kuko ku munsi w'ejo hasigwaga amakipe ntabwo abakinnyi basiganwaga ku giti cyabo bivuze ko ikipe yatsinze yabaye iya mbere ariyo yaje kurangira itanze abakinnyi babiri ihitiyemo umwe yambara umwenda w'umuhondo undi atwara etape ariko uyu munsi byanyabye nubwo Tour du Rwanda iribuze kuba itangiye tujye gukina ibirometero 129 na metero 400 iribuze gusorezwa ikibeho na gace kadakomeye mu by'ukuri kuko na gace kiganjemo igitambika kinini hanyuma harimo imisozi igera kuri yonyine abantu baruze kugenda bayibona mu gace ka Kiyonza baraza kubona ahitwa Maraba ndetse na Choko niho hantu hari ahantu hazamuka ariko nawo nubwo hazamuka hari kuri kategori ya gatatu bamenyereye amagare barabizi ko uko ahantu hagenda hazamuka kurushaho ariko kategori zigenda ziba ntoya rwango niba ari kategori ya rimwe rwango hari umusozi muremure niba ari kabiri hari umusozi wenda kumanuka ho gato niba ari gatatu hari umusozi nawo ukiritsemo gatoya iyi misozi rero muri kano gace ni kategori ya gatatu bivuze ko atari imisozi miremire cyane ariyo mpamvu abantu bakurikirana hafi amagare neza ndetse n'abasesenguzi bakubwira ko uyu munsi binashoboka ko umunyafurika yakwegukana ino etape nta mibare myinshi irimo by'umwihariko umukinnyi nka Mera w'ikudusi w'ikipe y'igihugu ya Eritrea ni umukinnyi uzi kano gace ugeze kujya muri uno muhanda mu majyepfo n'ubwo wenda atageze kiba ariko yasoreje hari azahuye ni umukinnyi wo kwitega ariko akaza n'abanyarwanda ubundi ino nzira isoreza mu majyepfo yo kuri etape ya kabiri ni inzira yagihira abanyarwanda kuva muri Tour du Rwanda za mbere abakinnyi benshi batandukanye barimo ba Samuel barayitwaye Valence arayitwaye Beno n'Imana Emile arayitwaye Joseph arayitwaye na gace kagiye gahera abanyarwanda nubwo kasoezaga ihuye icyo gihe ariko ni inzira isa nkaho ari imwe iribuze gusoreza kibeho nibiratunguranye uyu munsi tuje kubona abanyarwanda baza mu myanya ya mbere bitandukanye wenda n'utundi duce dusigaye muri Tour du Rwanda y'uno mwaka gusa ikindi wamenya ino etape ya kabiri mu myaka yasize ubwo yasorezwaga ihuye yagiye ihira umuntu wayegukanye bikaza no kurangira twe Tour du Rwanda Mera y'ikudusi yarayitwaye isoreza ihuye atwara Tour du Rwanda ariko iyo gihe yari yatangira i Kigali abandi bakinnyi benshi bo bamugira ba Samuel Mugisha twakubwiraga barayitwaye baza kubizarukanya batwaye Tour du Rwanda n'abandi bakinnyi benshi cyane bagiye batwaye ino etape ya kabiri bikarangira yegukanye Tour du Rwanda ubwo uyu munsi se uraza kwitwara nawe muri abo twakubwiraga baba sprinter kuko iraza gusoreza muri sprint uko byagenda kose kubera ko nta hantu hatambika ariko atari buze gusaba imibare myinshi ubwo wanasanga n'ubundi uza kwitwara ariwe uzanambara umwenda w'umuhondo ku cyumweru cy'icyumweru twatangiye kuri uyu munsi icyo wamenya rero ni uko abakinnyi bose 94 baracyahari baracyiteguye guhatana kuri uyu munsi ubwo igisigaye ni ukureba uko bari buze kwenda bitwara mu makipe hanyuma hakaza kuza ikintu cyo kwibaza ati se uyu munsi abakipe b'u Rwanda arakina ate abatoza mu Rwanda bavuze ko uyu munsi baza kureba uburyo bakora amayeshapu hakiri kare kuko hano hantu kuko hatambika cyane gikozesha cyangwa se uve mu gikundi hakiri kare ushobora no kugera ku murongo ukiri imbere cyane cyane ukigera hari azahuye ugatangira kuva mu gikundi cyangwa se muri pero tukagenda biraza gufasha amakipe kuko bashobora kugera imbere bakiri imbere urabona aho n'umusore udushiyeho w'ikipe ya Innovotech nimwe amakipe ahagarariye u Rwanda ariko umuntu yavuga ko nimwe amakipe atatu yo mu Rwanda yo n'ikipe ya Team Rwanda ndetse na Maystars ku munsi w'ejo itari twaye neza guhaguruka i Muhanga ntabwo Tour du Rwanda ikunda guhaguruka kenshi i Muhanga ariko yaberekwaga muri 2022 icyo gihe bari bavuye i Muhanga bajya i Musanze urumva ntabwo ari inzira nk'iyi ngiyi ariko muri 2012 ho Tour du Rwanda ihagurukiye hano i Muhanga igihuye ni ngombwa nibwo yahagurukiye hano i Muhanga ijya hariya mu majyepfo nibwo byaherukaga guhaguruka i Muhanga ijya mu majyepfo ariko uyu munsi bahaguruka i Muhanga bajya mu
hari azakibeho uramubona umusore twavugaga mu kanya gato cyane akaba ari imera yo kudusa ikipe y'u Eritrea n'umwe mu bitezwe uyu munsi ushobora no kuza gutsinda ino etape biramutse bigenze nk'uko bimeze asigaye rero twabibabwiye ni kibeho turaza kwigara ko ku buryo burambuye bwimbitse cyane cyane amateka aranze no mugi n'impamvu ukunda gusurwa n'impamvu wagizwe umugi w'amateka umugi wa Gikristo byose bagenda tubibabwira naho ubundi ni Tour du Rwanda 2024 kuri IG Sports.